mwebwe mwese mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV zigiye zitandukanye. Uyu nguyu ni umwanya makuru imikino igiye atandukanye mu kiganiro Sports Zone. Sports Zone ni ikiganiro kiba kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu, kuva ku isaha ya 7 kugera ku isaha ya 7:55, mu gihe ku wa gatatu kiba kuva ku isaha ya 3 kugera ku isaha ya 3 kugera ku isaha ya 5, igihe kingana n'amasaha abiri yose tutatuma turagenda tuganira amakuru imikino agiye atandukanye. Uyu munsi rero turi ku itariki 26 z'ukwezi kwa mbere, turi ku wa kane, tujye kuganira n'amakuru yacu imikino agiye atandukanye, ariko ntabwo ndaza kuba nigiye nyine, ndaza kuba ndi kumwe na mugenzi wanjye Mihigo Saddam. Saddam, umeze neza? Umeze sawa, nta kibazo. Uragenda se? Ntaribyo. Nabonye urimo urabwira abantu ko abantu ikibugu ugiye kukigarukamo. Nabonye umutoza ari kuduhamagara avuga ati se ku mwaka watangiye mukamutangiye muri hasi bimeze bite? Nabwiye ati rengiye hasigaye ibyumweru. Ya maci yaryo mwarayitsinzwe? Batsinze igitego kimwe, ariko na ko ntabwo ari ikibuga cyari kibi. Nese kandi no gukina kandi ndwaye Thomas Partey ntabwo ari mu kibuga, urumva? Sigaje ibyumweru bibiri, bampaye ibyumweru bibiri, asigaye iminsi nka 13. Asigaye iminsi nka 13 rero kugira ngo ugaruke mu kibuga, ariko neza ari kumeze neza. Wakane wawutangiye neza. Nagaruka nkaza hano. Wapi? Utameze neza ntushobora kuza hano. Ntibibaho. Ariko wakwihangana se? Ntibibaho. Kandi narihanganye ndwaye ijisho ngako. Ubu ngubu rero rumeze neza cyane. Cyane rwose, ubu ibintu biri ku murongo. Yes, mwamaze kubibona kuri rero twebwe tumeze neza cyane. Turi kumwe n'abaterankunga bagiye batandukanye muri kino kiganiro, cyangwa se ubita abafatanyabikorwa. Hanyuma n'abafatanyabikorwa turi kumwe nabo harimo Gorilla Games Saddam. Yes, turi kumwe na Gorilla Games. Ku munsi w'ejo bahembye rero abatsinze muri Weekend Jackpot. Weekend Jackpot rero ikinwa gute? Hari umuntu ushaka kuba utabizi cyangwa se ari ubwa mbere abyumvise. Ukanda akanyenyeri 8:78 urwego, icyo gihe ku muntu wiyandikishije, ariko niyo utandiyandikishije n'ubundi uterahera kuri iyo kode akanyenyeri 8:78 urwego, ukiyandikisha cyangwa ugaca kuri www.playgorillagames.com. Hanyuma rero iyo wamaze kwiyandikisha ukanda akanyenyeri 8:78 urwego, ukajya ugahitamo umubare 9. Ku 9 niho haba ari ipari. Iyo pari rero ibiho baba baguteguriye ama match amara icyumweru cyose, ngo guhera ku wa mbere zikazageza ku wa gatanu cyangwa zikazamara wikendi kugira ngo uzagere ku wa mbere. Noneho wowe uragenda kuri ya match baguhaye ukavuga ko zizagenda zose muri rusange. Iyo bihuye 100% uko bivuze bikaba ariko bizagenda, baguha miliyoni 7. Urangwa icyo ukora, iyo pari baguhaye uhita uyibetingaho ugashyira amafaranga 500. Iyo bigenze uko wabivuze donc bigahita biba byose. Yavuze ati wenda Real iratsinda Barca 2-1 bikaba gutyo gutyo gutyo, ukavuga ati wenda Manchester United iratsinda Nottingham Forest 3-0 bikaba, ugashyira amafaranga 500 ugahita, iyo bigenze gutyo utsinda miliyoni 7. None iyo mwabikoze muri benshi, ejo Chris arabidusobanurira. Iyo mubikoze muri abantu benshi bigahura, wenda ya Serge na niyanjye, wenda niya Ines, bigahita bihura neza 100%, za miliyoni 7-7 baraziduhangira nawe tukazigabana. Yes, nubwo waba ari 7, nubwo mwaba uri 10, ubwo bwo muragabana rwose kwa rizi gahura. Ejo bari abantu 4, habonetse atatu ariko bari abantu 4 bakaba bararwaye. Ubwo bwo mwese mwabihuriyeho barayabagabanya. Yes, ubwo urumva rero ko ari sawa cyane muri Gorilla Games. Urumva ko ibyo tubafitiye byinshi ni byiza kandi bigomba kuba bibanza. Ubwo ariko Gorilla Games turayivaho, ufite n'icyo bita bet builder. Ufata amafaranga 200 ukashyira kuri konti ya Gorilla Games ku bantu biyandikishije. Niba utariyandikisha nabwo ndakubwira ko wiyandikisha mu kanya. Noneho ya mafaranga 200 ufata match imwe ukayibetingamo uburyo ubusiyo zitandukanye. Ukavuga uti Manchester United igiye gukina Nottingham Forest, ukavuga ati Nottingham Forest irarya ibitego bitari hejuru, bitari munsi ya 2, kandi habonetse 3 mu ijoro ryakeye. Ukavuga uti muri iyi match Vaut Weghorst aratsinda igitego, ubwo ni ubundi buryo. Ukavuga uti muri iyi match rwose hari abakinnyi bari buze kubona amakarita, ukagenda ubavuga bikaba. Hanyuma ukavuga uti muri iyi match haronekamo amakufura, amakoronera ya naya, wenda penalti zaza kubamo, ibyo byose bikagenda bituma ya 200 agenda yiyubaka azamuka, nyine urumva ko na promosiyo twa Bet Builder bikagenda bizamuka. Noneho rero bikaza kuzamura ibikubo byawe, ya match imwe wizeye ikaza kubiguha agatubutse hamwe na Gorilla Games amafaranga 200. Hanyuma rero ushobora kwiyandikisha, urakanda akanyenyeri 8:78 urwego ukurikiza amabwiriza wiyandikishe, cyangwa unyure kuri www.playgorillagames.com uyandikishe. Mu gihe waba usobwe cyangwa hari ikigucanze, 0788 383 39 3 9 iyo niyo nimero yo muri Gorilla Games. Mwese ko abari munsi y'imyaka 18 ntabwo bafungurirwa amarembo
muri Gorilla Games kandi mukene mu rugero hanyuma razwe kamakuru acu imikino n'umundi ntabwo turaza ko turi kumwe na Gorilla Games gusa ahubwo turaza ko turi kumwe na Ji asana mu gakombe gura amafaranga 200 niji we ku anose wakwifuza waza kubihasanga sadabo yes niji asana rero yo mu gakombe gura amafaranga 200 iyi rero urabizi ko iri mu moko 4 hari ubwo ko butatu busanzwe nubwo ko na wundi bwo kugaje bushya twaberetse mu minsi yashize hari irenge y'umwembe hari ya pome hari ni icunga uzizikabeshatu ugafata none zo mubwiza ukoresha tuzimbi zituvuze ukongeramo indi bakoze inkeri bakongeramo inkeri no zigahita ba pome ivanze ni icunga n'umwembe bagahita bongeramo strawberry igahita rero iba jiyakana amafaranga 200 ariko nabwiye ko ari ahantu nzi haramaduka mwe namwe zicuruza 2005 bitewe n'urugendo zakoze kugira ngo zibagereho nk'abantu bari rusizi igikunda mvura ngo na 2005 ubwo ni ukubera urugendo babara transport bakaba ari n'iki n'iki ariko na 2005 ariko mujye mwabwira umuti Saddam yavuze kugura amafaranga 200 nubwo bose atababwira ati se niwe uziturangurira ariko uzababwira uti igice uzabwatira amafaranga 200 ati no kuri bitena byanditseho na 200 amafaranga 200 gusa kubera ko muzibu cyane abari karikiriye byose transport nubwo mu gihugu hose jiye asa n'amafaranga 200 niwe akajya babahenda rero 0782213044 niyo nimero ushobora guhamagara ushaka kurangura ku ngano iri hejuru cyane yes niyo nimero ushobora kurangura ku ngano iri hejuru cyane hamwe n'abafatanyabikorwa bagiye batandukanye turi kumwe rero makuru acu y'imikino n'ubundi tuzaza guherekezwamo n'abo ngabo mu buryo bwinshi amacyo tuzogana ku ikipe ya Kiyovu Sport ubwo muri weekend bakinaga n'ikipe ya Gasogi United abafana b'ikipe ya Kiyovu Sport baje kubwira nabi ndetse banadusebya umwari umusifuzi wari ukuri uwo mukino Bwana Salima hanyuma rero ngo hari Bwana vuze Bwana ubwo ndavuga madamu madamu wanditse wawe none se madamu wari wese saba umukobwa wese ubundi buraba ari madamu vuga uti bahohotera umusifuzi mpuzamahanga mukansanga Salima radiyo ibintu private ibintu urabebera ugaca ku ruhande yes ubwo rero basagariye umusifuzi mpuzamahanga mukansanga Salima ubwo ngo hari byinshi cyane tumaze kugenda tuganira kuri abafana ndetse n'ibihano bagomba kuza kuba bafatirwa hanyuma rero turaza kwerekeza n'ubundi mu karere ka Huye ahagomba kuzabera umukino w'ikipe ya Mukura Victory Sport ndetse n'ikipe ya Rayon Sports hari ibiciro bigiye bitandukanye bagiye bashyira hanze icyo wamenya cyo nuko igiciro kiri hejuru n'amafaranga 30,000 mu gihe igiciro kiri hasi n'amafaranga 300,000 mu karere ka Muhanga mu ikipe ya S Muhanga nyuma y'uko Efazari irangiye batari kwitwara neza bamaze gusinyisha umukinnyi wa cyo makipe amwe n'amwe akomeye hano mu Rwanda ndetse no muri kano karere k'Iburasirazuba ese ni inde turekeza muri Vision Jeunesse Nouvelle yamaze iminsi itari bakina igiciro cya kabiri nyuma y'uko yaje yahise anayisinyisha umukinnyi hanyuma turekeza muri FRVB twerekeza mu gihugu cy'u Burundi ikipe y'igihugu y'u Rwanda yamaze kubona umutoza mushya wa hano mu Rwanda ndetse ikipe y'igihugu y'u Burundi yamaze kubona umukinnyi mushya wagiye gukina muri Ligue 1 mu gihugu cy'u Bufaransa bwerekeze mu gihugu cya Algeria muri Cana bazakina kimwe cya kane bose bamaze kugenda bamenyekana twerekeze mu gihugu cya Maroc muri Botola Pro 1 ndetse twerekeze muri Bundesliga twerekeze muri Carabao Cup mu gihugu cy'Ubwongereza twerekeze muri Copa del Rey mu gihugu cya Espagne ari nako tuza gusoreza amakuru yacu y'imikino agiye atandukanye mu gihugu cya Amerika muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika dusoreza hanyuma reka tujye dukurikira ubutumwa bwa Intracofit ndetse n'ubutumwa bwa Sofarity turagaruka mu kanya mama azikana na nzabo wa mbere None se ko munabandi byabananiye wowe nkaba mbono ubikoze ibanga ni irihe ibanga ni ji ya sana yo mu gakombe ku mafaranga 200 gusa ubu urabona ji ya sana yo mu gakombe injira muri butiki kwegereye wake ji ya sana yo mu gakombe hari ya pome iyicunga ndetse n'iyumwembe maze uburyohe butaye mu muryango wawe abifuza kurangura mwahamagara nimero mubona kuri ekara yanyu ji ya sana yo mu gakombe iraryoshye bya sana Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofit kivuye ku mugabane w'Uburayi ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga Intracofit iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara
Alpha-Line Business abahanga mu gukora ibikoresho byo mu rubaho bizahora ku mutima w'ubitunze n'ubibonye mwe banyamahoteli na apartment namwe bandi mushaka guha agaciro aho mutuye naho mukorera Alpha-Line Business iragwere ku busirimu bukwiye wawe baraguhurugira ubaje mu rubaho butagira uko rusa kandi muri design wifuza bagukorera igikoni kigezweho n'ibindi bikoresho bikoze mu cyuma cyangwa mu rubaho bimwe biramba n'umurimbo bikaguhesha ishema mu bandi Alpha-Line Business ni ku kinamba ku karompwe kari ku muhanda ujya Kacyiru n'ujya itexirwa aharebana na station ya essence icyapa cyayo kiriranga Alpha-Line Business World of Furniture reka twebwe tugaruke mu makuru ya 10 mikino ariko amaze kubona ko Alpha-Line Business ahandi ushaka gusanga ibikoresho byiza byo muri salon cyangwa se byo mu cyumba ngo nk'garderobe cyangwa se igitanda ibyiza biragoye ko ahandi wabisanga uretse muri Alpha-Line Business kabisa hariya ku muhanda urabona umeze nk'uri kujya ku taxi yego urabona hari rompwe ebyiri bundi urabona hari umuhanda ujya ku gisozi none arakandi karompwe imbere wisunitse gato kajya kuri taxi bwa nyina za Croix Rouge Karakarompo. Urabona umuryango wa mbere kuri block n'ahantu bacuruza amamoto. Yego. Ukurikiyeho. Niyo ngiye Alpha-Line. Iri hasi abahaka muze neza cyane. Twabona ni cyapa kinini cyane twabona. Ibitanda ukeneye utubati two mu gikoni ibintu byose cyo bita imeble cyangwa se furniture hariya rwose ni mu rugo wa kabisa muhagane kugira ngo ibintu bigende neza cyane muhagane kugira ngo ibintu ukora ifite ikintu kiri material cyangwa se ifite assets abantu bize entrepreneurship urabizi ko hari byo bita assets ni bya bintu nyine bifatika ubufite mu nzu imitu ariko ni imitungo yimukana kandi buryo ifite assets runaka iyo bikomeye Ibiri ni ibintu byoroshye. Akenshi nawe uhita kiri. Akenshi nawe uhita kiri n'imitungo yimuka. Uzi ko hari uvuga ati none ndagurisha iki? Ati yona nifite nk'ameza yo muri Alpha-Line ndayagurisha ibintu nti muri kibazo. Niko bigenda. Niko bigenda ri kubiho cyane. Ko nabo banga kujya kumfunga cyangwa bajye kumanika muri bihemu. Mfite ameza naguze muri Alpha-Line. Nayagurishije se nka zisuganya ngaje. Kongera gusubira muri Alpha-Line. Naho mungira abandi nama muri 2023. Urumva nyibagira nange ntiretse. Tugura ibintu biri bifatika donc les immeubles cyangwa se assets kuburyo bikomeye ibintu bifatika bya bindi bya bindi murashobora no kuza kuvuga ati iki ngiki mukadiringa nyine wibona amafaranga ngo uhite ugura ikintu kiraho ngaho kirite kirangira ngo ugiye no gura liquor ubika mu nzu urayibika mu iki kishobora kumeneka bikara kandi bibaho waguze ne muri Alpha-Line hari umuntu uri gitana muri Alpha-Line kugura meza muri Alpha-Line kugura kabati muri Alpha-Line ejo ni byanga kirize gufasha ku kazi kugura kagarderobe ukagura kandi niko bigomba kugira kikajyana California ukwita ibihumbi bya 200 wongera usubira ku murongo si byo se uzongera ugura kandi nyuma nitwa Saddam abagiye inama yo mwaka 2020. Ujye mugura ibintu bishobora kugutabara byakomeye. Bishobora kugutabara nibyo ari. N'ubundi si umunyarwanda yavuze ngo ikintu ufite itungo rikagwa. Rikagoboka. Ubwo rero itungo nta handi warikura ni muri Alpha-Line cyane cyane. Ibyo mu nzu akoze kuba umuntu agusuye yakwicara ku ntebe gatangiye kanyeganyega. Gatangira ikavuga. Oya nyine. Yakwicara kumva iravunitse. Reba nk'ariya meza ateretse imbere yacu ari kubona ariya ya black and white. Ariya si uyafite ugize ngo waburara. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Ahubwo ikindi kintu cyagiye barakize umukiza ari kugusura wenda tuvuge nka mubyara wawe urukumva yabuze imodoka ari ku buryo yihindukiza imodoka akagira ni mbe n'ikijwigira yashyirya nyose kigahita kigwa ashaka urutanze ubwo rero nta yahandi ushobora kujya udazagura n'ibyo bibazo n'imwe sofa right kabisa ari nako tuzuza mubyara wanjye bita Cynthia amaye ababyara barabyara na tension bizimana Cynthia ni inshuti yanjye magara ariko byo kubyara ari Maries oya aha sa jo kwitwa neza se jo kwitwara neza kare amakuru ndahita nyoheza hakurya gato nuko rikoza pe ubwo rero ababyara barabyarana kabisa yes ubwo ngo ndimo ndamusuhuza ndetse n'umuryango we nizere ko bameze neza kandi bakomeza kugubwa neza reka twebwe amakuru ya 10 mikino tuyatangirire mu kipe ya Kiyovu Sport kipe ya Nyarugenge yari mu kintu mukino ni kipe ya Gasogi United ni umukino wakiraga mu karere ka Bugesera aho banganyije ubusa ku busa biza guteza impagarara cyane cyane ko bafana ba Kiyovu Sport bataje kubyumva kimwe biza gutuma rero batuka reka mbivuge gutyo batuka umusifuzi umusifuzi mpuzamahanga ukubutse mu gihugu cya Qatar mu gusifura igikombe cy'isi baza kumutuka ngo ntabwo asifuye neza ariko bavuga n'amagambo mabi cyane abavuze amagambo mabi cyane njyewe nabonye video nuko umuntu atanyuzeho hano ariko bavuze amagambo mabi cyane harimo umugore rwose wambaye umwenda w'umweru njye video nayibonye
kubwira nayibonye na wahita uyibona sinzi imbuto arebonye kwa kwa mufana wa Rayo niwe yishye mure ukuri eh kuri cyo ni rwose yikizeho ijambo ararivuga ngabo nabo nabayobozi abo nabafana b'ikipe ya Kivu Sport Saddam bagomba gufata gena narabikubwiye narabikubwiye igikiba birabiye ndabwiye match yabaye kuwa gatanu kwa gatatu na bitondo turabikora ikiganiro bimwe ndakubwira ni bibi aba bantu bitokeje bakaje kuvuga amagambo yo kumuhana nabwane ni iki kibazo kigi do no gutuka umusifuzi umuza amahanga wa kafu rega abafana ariko ngomba kubaza kumenya abafana muri kwigira nkaho muri abantu babasoze hari ukuntu nyina abafana bavuga ati byo navuga byose ati byo yavuga byose uri mu cyane nabwo kundiye kipe uruta abayishinze kuyikunda batakinariho nibyo none uyu munsi urifashe muri 23 abantu bose barajijutse wowe no wasigaye inyuma amplis ugasanga n'umuntu uri kuvuga ibyo bintu ni umuntu mukuru ufite imyaka za 60 uri umuntu usaza imyaka 60 ufite abakwe ufite abakazana ufite abantu bakureberera abantu bakurebera urugero uri umusaza imyaka 75 ukifata muri stade ya Bugesera ukita umuntu indaya uravanga indaya none hari uwamututse igitutsi rase ndavuga abafana ba Kivu Sport wowe uri umufana uravanga umufana wa Kivu Sport ngo wifanye guhera 6 kangahe ngo 6 uyu munsi ibyo bintu byawe ibyo bitutsi byawe urumva ryo byafashe Kiyovu kuva hiri kagira hijya oya nimba koko ariko sikuki ubundi kuki abantu batagira ubwenge batanagira ubwenge wo kuvuga ngo reka ngiye sense donc sizi musanze reka nkuruge hari ibintu abantu bitiranya mu Rwanda abafana kiri bitiranya maze nkubwire gatoya hari abantu bakizi ngo bagifite ya myumvire ngo football ngo nahantu ngo nahantu nyine wo gukorera ibintu biri bizarre ibintu by'ubusurupu reka mbaho urugero ntabwo football ikiri umukino w'induru nayo yabaye clean game reka ngo urugero rwihuse cyane igihugu cya Qatar kigiye bakwakira igikombe cy'isi gira ngo wagiye ukurikira ibinyamakuru byo hanze hari byagiye muri propaganda bibi bikishyurwa bivuga ko igihugu cya Qatar kidakwiriye kwakira igikombe cy'isi bamwe mu bahoze bakira umupira barahaguruka kubera za rusoro iki niki batangira bajya muri izo kampanye birarangira nyuma yaho gato hazindi kampanye babonye bidashoboka bazana urundi rusaku rwaturutse iburayo ngo bubatse ngo abayede bakoze kuri iyo stade n'abafuni ngo ntibishyuwe ngo benshi baranahapfiriye urabyibuka ibyo bintu byose bagenda bazana haza nyuma haza ikindi ngo ni gute ngo sinzi umuntu waje uravuga ngo football ngo ni ikintu kinini ngo kuruta ngo Qatar ngo ni gute ngo umupira w'amaguru mu gikombe cy'isi ngo cyabaga mu meshi ngo kigiye ngo mu minsi ngo mu myaka mu mpera z'umwaka ngo ibintu nk'ibyo ngibyo urusaku rwinshi cyane nyine ibintu bisakuza cyane byaravuzwe iburayi abantu bakurikiye mwarabibonye yego byabujije igikombe cy'isi kuba ntabwo byabujije igikombe cy'isi kuba successful icyo gikombe cy'isi cya mbere twabonye cyari dekore kinateguye neza icyo gikombe cy'isi cya mbere cyabayeho akoze kuba umukinnyi w'irushanwa y'igikombe cy'isi bamwambika ikanzu yiteza hafi nicyo gikombe cy'isi cya mbere abafana preparation abafana kuva kuri stade ijya ku yindi byarubuntu internet ari ubuntu buri kimwe cyose ibintu byose by'ibanze byari ubuntu icyo ni cyane amafaranga arahari igikombe cy'isi kiraba kirarangira none wowe urifatira Nyamirambo no kurya biragoye oya no kujya no kuva Nyamirambo ugiye ugiye mu Bugesera urumva nahamagaye umuntu nahamagaye umuntu ngo wamubariye se ngo ukamara ifite na jezi y'ikipe wambaye nani yo gore we yambaye ni ikipe ni jezi ya kera urukundo se abatukanye se bari bayambaye ngiye namwirebe yambaye ikanzu y'umweru yitandiye umweru nta jezi yari yambaye kimwe urumva wowe uyu munsi no kurya biragoranye urifata ugufata brandi y'igihugu umwe mu bamwe ubwo batumye igihugu kimenyekana mu gikombe wowe urifata sari mana hano mwaka w'imuhurira kwanza kugira ngo nazo nabyemere bahurira wowe ufana wa Kiyovu uri hose ni sari mana hano mwaka w'imuhurira ni ukumara ku kibuga gusa ushaka no kuba utazi n'ijwi ry'igikora imeze ahubwo kugira ngo ibintu bibe byiza ushaka no kuba utazi gatoyi n'uburyo avuga utanaga ahubwo umfaruzi ubwenge nk'umfaruzi ubwenge rwose yabwo kugira ngo akaba inshuti na sari mwahurira ese nyine ugize amahirwe mukabona ariko wowe wowe ugize amahirwe sari matukaniro yawe ukagira abasitatize byose wowe uri umufana uri kumva wowe uri umufana wagiye wegereye umuntu wasifuye igikombe cy'icima cy'isi ikipe y'igihugu ufata arimo yakira n'ikipe y'igihugu bibisi yarahagurutse deyimeri yarahagurutse deyimeri ikipe y'igihugu Australia yarasifuye aganira na Didier Deschamps akuramo umukinnyi ashyira mu ndi wowe uri umunyamirambo uje mu Bugesera nta mana nabwo bigoranye kugira ngo uhagere utajya gutuka ugaragaje amarangamutima na disipurine mbi ikipe ya Kiyovu Sport mwarenze ngo bashaka igikombe muzagikore na disipurine ari nkeya eba njyewe ubwo rero byaje kurangira ku munsi w'ejo Hemedi kuri abafana ba Kiyovu yitabye RIB barimo bazitese ntabwo yitabye ngo bamufunge
ba ese kuri abafana banyu bivugwa byagenze gutya na gutya byagenze gute kubera ko nubwo twa turi kuri stade muri mu buyobozi bwa Ferwafa bamo komisiyo y'umutekano uwo mutekano rero ugomba kugira raporo tanga mu nzego zitandukanye z'umutekano Hemedi baramubaza se byagenze gute arasobanura aratama kuri aratanga Ferwafa nayo urabizi ko kuri twita yaho bari banditse ko nyine abafana bagomba kubiryoza umunsi wo kuwa 72 aciyemo ugeze ubu ngubu kwa kabiri nijoro n'ubwo byanditse barababwira ati rero ubuyobozi bw'ikipe komite igomba kwitaho uyu munsi bariyo ubu tuvugana bari ariko ejo barana koze inama ubuyobozi bw'ikipe ndetse n'ubuyobozi bwa fan club bariyo ubu ngubu tuvugana inama banabyandika kuri twitter yabo bavuga ati amazina turaza kubatangariza ndetse n'ibihano ngeza n'ubwo ntibarabitangaza urumva bara bitabye rero kugira ngo basobanure bishye kibazo cyabo bafana isi umuntu akibaza uyu munsi cyo next game bafite Kiyovu Sport cyo bafite match next game Kiyovu kanze nkurebe urebe urumva ndimo ndibaza ngiye nuva mu Kiyovu kugira ngo ubuyobozi bwe concentre ku gutegura match y'umunsi wa 17 urumva reba kuri gitangira nashyizeho umunsi wa 16 wa 17 nabishyizeho uyu munsi wa kugira ngo bategure match bari kuri Ferwafa bari kwisobanura ku muntu ku magambo y'umuntu umuntu umwe nubwo bashaka bataru ubundi mu Rwanda nuko bacisha muri ibya process nini ubundi kipe nk'izi ngizi ubundi tiyo corona manota itobwira tuya itobwira ati mwe mu match eshanu muzakira nta mufana n'uyu numwe rero ikibazo Elmer kiri guhura nacyo si muri Sudan sezishize ya Champions League abafana bateje akavuye kuri stade guteza akavuye kafi rwo gara amatsinda yose muzakina amakipe yose muzakira nta mufana n'uyu numwe wemere kwinjira tekereza ikipe mu matsinda utazakira resete zo ku kibuga ako sizi ukora nabyo cyo ikipe cyo Vuspo za cyane ikipe ya Pel Muhanga naho cyo tekereza uri ikipe ya Rayon Sport urugero uzaki uri mu matsinda arimo amakipe tuvuge nka wa Idadi wenda ishaka were kugira amatsinda uyu munsi rero bakubwira ngo imikino yose uzakina ngo ni imikino itatu nta mufana n'umwe wa Rayon Sport yemeye muri stade nta mufana n'umwe wa Rayon Sport doko nta n'umufana usibye abanyamakuru n'abandi bafite akazi muri iyo mikino nta muntu n'umwe ntabwo amahirwe bagize nuko bagiye guhura n'ikipe n'umuntu usanzwe bashobora uri kumva icyo kintu icyo gihe rero nuko Ferwafa nyine irabwiraje ibigoronzore bice hirya no hino ngo akanama kazaterana se zirindi rangi Ferwafa nitaba hano njye nari mvuze ni Ferwafa ni mudahana abafana bakiyo Ferwafa nitaba hano nari Ferwafa nigaruka rusasa ko abafana bakiyo Ferwafa nitaba hano nabo ndabangiza gutya abafana bose b'amakipe nyine mwo kubanza kumenya mwitondera abasifuzi mpuzamahanga dufite ubu hari abasifuzi hari abafite amazina kurusha n'amakipe yanyu mwirwa mwirukanga nyine mva vrema kandi nuri sungu usarima nibyo muri ufite izina nibyo muri ufite niyo ekipe ufite izina rya Salima uyu munsi yovu uyu munsi Salima ashobora kwiruka kwambara umwenda wa Rio Salima uyu munsi Salima yasifuye imikino y'igikombe cy'isi ashobora kuba arabarwa muri miliyoni 70 akuyeyo ayafite gutya mu ntoki reka turebe kuvuga gutyo ni iyi ekipe uzi ikintu umupira w'amaguru mu Rwanda uretse ikipe y'igihugu ateye imyaka 17 yambaye umwenda wanditseho FIFA yimbwiye nta nimba usisare masi ufite imyenda ugorosa ni imyenda ye yose yanditseho FIFA apa niyo kuvuga ngo arbitre ngo abaye imyenda we yanditseho na FIFA ajya no mu kazi ka FIFA bita team 1 ajya no mu kazi ka FIFA ariko rero Ferwafa none nyigaruka yo gukinda ikibazo abafana ba PL bakubitiye urufu sinarabyirengata ntibagira icyo babikora Celeste Sabimana yatutswe n'abafana ba Kiyovu twari duhari twese kuri match ya East Kigali reka aso nize ngafana ba Kiyovu n'ubwo ngabira bikoze Celeste yaratutswe kuri stade ngo Ferwafa nayo ibikoze kubera ko sibyo Ferwafa nayo ibikoze kubera ko uko Salima ni influencer ku rwego rw'isi kubera ko ari Salima ngo rugo mpamvu ariko ibaze nka FIFA imenye nuko nyine amahirwe tugira nuko abenshi ubusanga kubera n'ubujiji n'iki n'iki cyangwa se n'amahirwe make abantu baragize yo kwiga ugasanga wenda nk'ibinyamakuru wenda byinshi ntabwo wenda bifata uwo mwanya wo gushyira mu zindi ndimi z'amahanga keretse ibimenye nk'ubu FIFA iramutse imenye ko ari kwandagazwa hano kuri ubu butaka byemeye byacu ako sundi Michel ubundi yari kudufasha iki sari muri CAF Michel yari kudufasha iki yagize ikintu akura kuri akagaragaza itegeko rengera abantu Kiyovu nayo kuri amanota atari mu Njye uko mubwiye se nibagende tuzibaye kuyeho 15 ngo Chelsea ashaka kuyagura umva mubwire uko amanota ni black eh kayitware eh arabyakunda nibagende sibyo bagende barebe itegeko rirengera umusifuzi hano mu Rwanda
Oya fibia fita ariko. Byo buryo rero yibagirizo gusoma. Jewe ntambwo umufana afana bakivuza ngo giye kurira bistege kuri itegeje itegeko nabyigi. Bafana bakiyovu mugabanye ibintu by'uswahili n'ibyo gutukana kuri stade. Niya mwana amenyereye gutukana ibintu bikiri bitaracayuka umupira wabaye business n'umukomeza kuzana ibyo bintu. Murahombya kiyo. Kandi n'umwatanje kuyihomba. Kora kuri mukiyovu niba bagiye kubona muzikirwa fa. Ubuje wagize wanapfa kongera gutumira umufana wakiyova muri studio. Byararangiye uzambabarira. Oye zoje nakongera kuko ubu ngubwo bose bamutegeze ikintu afuka kama n'ibyo biba n'ibyo wabibaza oya niyo bamutura nabo ni babandi batuka abasifuze oya yanabivuga yanabivuga umuntu wese bututse utuse celeste baramutusari n'ari mari utuse celeste utuse sari n'ari mari je ubu ngubwo batanakubwira nabi wowe utinyutse gutuka umusifuzi mpuzamahanga FIFA international ibaze n'utayize umuntu wohereza ubutumwa hano akandika wenda arimo aravuga kuri Kiyovu nabi asa nk'ibyo cyane n'ibyo bafana ntiyamutuka Angeli na mvubura ni nani na gutumira abafana cyane uko harije ushaka gukoresha amakosa hari igihe urumutumira akaza atinze akaba yakurakaza hari n'igihe ashaka kuza akavuga ibintu bitabaho ugasanga bise ashaka kuza yasinze cyakaza yanasinze akavuga ibintu bitabaho ni nako ubushatsi ahita natubwira n'umuri gahunda z'inzoga siza bato so ubwo rero mujye kuri stade mwanyweye cyangwa mwageze gutumenya ko inzoga atari za bato kabisa ubwo rero nijye muri mwinda gusindira mu ruhande niba uganira n'ababyeyi cyangwa barize kugira ngo inzoga ntirera niba uganira n'abari munsi y'imyaka 18 kugira ngo irinde inzoga hanyuma kandi niba ugurisha inzoga cyangwa se ucuruza inzoga menya ngo abo ngabo unyujya kubaganiriza kugira ngo igurishe inzoga abato kandi ukamenya ko kunywa inzoga uri munsi y'imyaka 18 byemewe mu Rwanda ukamenya ko guha inzoga uri munsi y'imyaka 18 bihanwa n'itegeko ariko kandi umenya ko ku batari imyaka 18 kubaha inzoga kuzibagurisha bitemewe hari amategeko hano itegeko ribuza abantu bakuru guha no kugurisha inzoga umwana utarageza imyaka 18 kandi bakubwira ko hari itegeko ribuza abanyeshuri gukoresha no kunywa ibiyobyabwenge inzoga n'itabindi byose byangiza ubuzima akaba n'itegeko ribuza abantu bose uko amungana kose gusindira mu ruhande gusindira niba ndavuga gusa ariko kandi no gusinda bijyana n'iki no kwandura sida rubyiruko bumenye ko muri nabonye inzoga hari ikintu zigukoresha ukazicuza muri iminsi hari abantu zagiye zihemukira muri iminsi rero u Rwanda rwakoze ubusesenguzi busurusanga isi yose yugurijwe n'icyorezo cya sida kandi cyane cyane ko yibasira urubyiruko n'amvu rero u Rwanda rwifatanyije n'isi yose mu bukangurambaga kurwanya sida ku nsanganyamatsiko igira iti urubyiruko tube ku isonga mu guhangana na sida ubwo rero ni ubutumwa bwa RBC babwira ko rero ubuzima buzira sida ni ishema ryawe kabisa buri ubutumwa bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC cyangwa se Rwanda Biomedical Center wewe ndese sida wifate ku ntambwe 23 ni ugera ku 95 bongeye 5 ushatse muri extra time ubona byanze ushatse kuri 5 wayipeze nubona bagiye extra time ubona bagiye kugera muri penalty ubundi mano ragakingire ubundi ubundi ukaga ahora ka ara kajambo keze nshaka kubabwira muri gihe utekereza kuvuga ati ni gute ubundi umuntu arya nka kararirwa muri izo yagiye byanga muntu nese warya nka kararirwa muri izo tuvugisha ntago bishoboka kwa ngo icyambere mwifate cyakari mwesha agaciro ntago kwikari n'icyo kintu n'icyo kwirwa muzenge yazenge ari cyo kizatuma kwa ngo ibintu byo kwitesha agaciro uri umugabo uri umugore uri umunyarwanda kazi umunyarwanda turakwinyiza rwose icyo ugomba kwifata ni byambere kabisa no kwifata ibindi bikazaba yes ubwo rero ke byacyo vuto tushyizaho ngaho turaza kumenya icyo Ferugofi zo kubwira Kiyovu n'icyo Ribi zakora ubwo ariko ngiyewe ndashaka ko abafana ba Kiyovu bahanwa ngiyewe nawe wenda nabwo nkeneye ko Ribi bijya mu nkeneye ko Ferugofi afata amategeko igakora akazi kayo ngo guhita bazeri ari inguni zimwe na zimwe Ferugofi afite amategeko warubizi umva atari ikibazo se gikomeye kandi yakwiye kuba yafite abafana ba Reba ba Pere baciwe intoki rubavu bamwe barasa urumva ibyo atari ikibazo Ferugofi araceceka kandi Ferugofi yagukwiye kuba ifite Celeste yatukiwe regionali barashaceka Ferugofi uwo bita ninde uyu wari tayarinze ninde Ambroise imodoka yaramenetse baranarwana ari abayobozi cyangwa ari abafana basanzwe birarangira abafana bararwana njye narumiwe ubwo rero nuko nkuko bimeze reka twerekeze mu karere ka Huye mu ntara y'amajyepfo ikipe ya Mukura Victory Sport zakira ikipe ya Rayon Sport ni umukino rero uzabera mu karere ka Huye ibiciro byamaze kujya hanze ibiciro yes ibiciro rero bitatu biri mu 2025 mu kanya navuganaga na MD wa Mukura bamwita uyu mutaramu wari manager wa Ntari yitwa afite amazina nk'aya minisitiri wahoze ari minisitiri yitwa ngiye namwanditse mu manager Ntari ariko yitwa ndaza kuramo amazina ye neza mubaza nese ko ibiciro mwabihanitse aravuga ati rega ni match ikomeye yitwa Musoni Prote yari minisita Musoni Protaz ubwo rero baritiranwa cyane hanyuma rero kwinjira ahasanzwe ni bitatu
ariko by the way stade nayo ni VIP ntago wajya kuzana ubusurubu regira 5,230 muri VIP 30 parking uparitse neza nayo ewa na parking ubwatsi uraparika neza nakiri VIP van regira 5 General bitatu aki match nawe uje kuzagira babose ku gatatu uzagira gatatu muvuye mu kiganiro saa 5 na tegeye saa 5 n'igice saa 6 n'igice saa 7 n'igice saa 9 saa 10 izabasanga na sahiri saa 9 saa 10 na ireba ingi ntago ayireba na natega private eh ahubwo zanga aho birashoboka cyane direct eh ibyo birashoboka cyane Wei match za kombe. Urumva urumva bijanye na kazi bijanye no kuna rich uri na rich man ugomba kuba watega private byo ukaba wayireba. Ari kuvuza mukiye gutega zaze nizivuga ngo ako na Castel wayireba. Sama sabi nise nigice. Bashi saa 5 na 15 sina mangeze. Nubwo afatiye saa 6. Nubwo afatiye saa 6. Eh saa 6. Nubwo afatiye saa 6 sana n'icyo wabaje. Saa 9. Eh usikaye. Wabageze na masaa 2 nigice. Abageze ariko ubundi se urakere no 5 ako burya match ngiye ubundi bimbyo je match abiri isanzwe ubundi ngiza kureba match warm up utangirana na warm up ngiye magira mbere abantu bakinjira ubundi match aho gutangirana na warm up z'abakini sibyo byo bana byiza nkabo nava mu modoka bakagenda bakambara bakagaruka byose cyera hari kirakanegeze gukora cya kafu iri mu matsinda bakwerezaga iretre y'igihe uzagera kuri stade mbere y'amasaha 3 mbere yamasaha 3 kugira ngo bivyizase ako no muri covid n'ubu munagera uwo mucurero wangiyemo ku buryo match ntabonye bishishya rwose ngo ndebera inapa amazina nyafate mu mutwa kirikare ndebe impinduka zabaye nta kirima narebye rwose ibi biciro koko byari byo cyangwa nibyo cyangwa abareyo ibi biciro nibyo ko yakora Rayon Sports nayo yakiye mukura ibigenza gutyo kubera ko erega ira match ira muri stade mpuzamahanga yahuye Rayon Sports imeze neza mukura na ntago imeze nabi kurutondo urebye kuri hagaze match rero ikora ariko ashaka gukora iyo sport yo kongera gakubita iri kwanza kandi mu vuye mu mukinyi umwe avuye mu mukinyi umwe bane ibintu bibanye bihindutse uwe mukinyi se akuki kuki se kuki n'eso ro mwanyo mwanyo mukura twa gikombe cy'amahoro hari se mukura twa gikombe cy'amahoro hari n'eso twa gikombe cy'amahoro ndo ruharuri mukura yasohotse hari nyine muko mu bandi baje nawe n'umukora yaje haza abandi aha ahubwo ndaza gutegurira inkuru mubwire transfer yuko yagenze Abanyarwanda ntabwo bazi icyo ya Kigali byahisabye kugera ku kazi muri ya Kigali. Ariko byo shobora kuba byarayigoye. Byarayigoye cyane. Iyo nkuru nyimaranye iminsi itatu ndi kureba uburyo nayikora muri nzayikora mu Cyongereza. Uzayikora mu Kinyarwanda. Ndayikora mu Kinyarwanda biba hano mugoroba mu ncamake. Eh. Hanyuma rero reka twebwe twerekeze mu karere ka Muhanga mu kipe ya AS Muhanga. Muhanga yawe. Yasinyishije Ngama. Ngama Emmanuel wasinye mu kipe nka Hull City. Ariko imuhanga ubu ni ya munani? Iyi muhanga reka nkubwire ati yagiye isinyisha abakuru. Mu myaka nk'ine iheruka yasinyishije Romami. Romami Andre. Isinyisha Makengo Frank. Wete gato. Yasinyishije Romami Andre. Romami Andre yagiye ubundi yabanje gusinyisha Ganji. Promosiyo ya Ganji, Bokota na Omar Hitimana. Urumva abo bantu. Ufite agahigo. Bakinaga mu ikipe imwe. Si byo? Haza Romami Andre. Ubu se Romami Andre urukundo ariko kukibonga bakinyi mfite experience akoze experience ngiye ntabwo ngira ngo mukinyi mfite experience ngira ngo mukinyi ushaje kiri kusumura saza umusaza na bara pepe fite kazira shweke fite bara Cristiano tatu ni rindi fite ngufu yakoze umwito uwo bita Dante wani se fite ngaho Cristiano wa moro mono Cristiano ro mubona Dante wani se nyine nawe ntabwo ugiye n'ibintu aho batoba mutera Cristiano na Cristiano kama ndiri cyo kwa Cristiano na azu akavuga nese akavuga na kare nese wa mukiri ushinzwe kumunza ga ja grillish afite yaka ngaye no kunya ni rindi azakira afite 39 itatu ike reka mito ngo urugero rwafu uzirani uziri sa muzoko amata mvuga itabira mwere hari ibintu ngiye ni shera ari kubutoza nashaje bavuye mu kiri umwana yatanye na baramza ari kugisha kugira ikibazo cy'imvune ibyo bintu byose ni ingaruka zo kugira zo kuba oya ngiye mu gazi mu ngende mu ariko byera nanga umuntu umbwira ngo ngo ngizoga ngo bije umuntu gukira umupira inza gubuza gukira umupira gute nzinze gukurusha ubwe nanga inzoga irusha umuntu nanga inzoga irusha guhereza abakinyi n'ese ari umuntu warushije kuba inzoga wayine rundi sufite itego byo kibigwe yaseze rya ari akazi ya kera ndo kuvuga n'icyo ndi kuvuga ngira ndo kuvuga ko wowe inzo gutakira umupira ibyo sindi kubivuga ndi kuvuga ngo final n'ese ubara umuntu mwinshi dore kurusha nshi kurusha Virgil van Dijk uza ari kuntu bazasaza Thomas mwana umuntu n'icyo bazi mwana afite ingaro Thomas mwana afite ingaro wese akiri gukina ibikina n'ari kugenda n'akiri yakoze ari kugenda mu bigongo ba Mario Götze
Aya he sa. So baje kome kise. Ne akura ko shamutoza budaje yakoza mahano. Ugamagara Mario God. Mijipe yugo budaje gukira gikombe kise. Ugam urusho gwakasubwo koko. Umusaye kumana. Inzoga ibuze umuntu gukira. Inzoga ibuze umuntu gukira ariko inzoga itumura saza vuba. Ibyo nyo tubyumve kimwe. Ibyo ndabikubwiye kandi nibyo. Ubu nabana ushito za bazinwa utagira inama kutabagira inama zo kuzireka. Ntimaravuga. Muravuga. Doga tini bitu tashobora kuza. Basumwa mu rugero. Eh uwibabwira nawe ukabyibwira ariko. Kese mu nzoga. Nyawe ndavuze ni uje nawe utazaza utoso. Eh nazana nzakose. Doga nagwagira umuntu inama kureka inzoga kandi nawe utazaza. Aba ba. Ah gireka kuzi. Nako bishoboka. Wewe nukajigira inzoga nari nacyo gutwara. Yera mvuze igi sivuze igi nzoga ariko. So reka iyo shaje. Reka ni wewe nta muntu usaza. Uko baba Emmanuel rero yameze kwerekeza mu kipe yesu muhanga yasinye amasezerano y'amezi atandatu ngaba Emmanuel yaciye mu kipe menshi agiye atandukanye ari mezo za Hard City, AS Kigali Mukura, AS Kigali Mukura Victory Sport n'umwataka mwiza wanaga yuko ashobora gutanga icyizere ariko ubu ngo yaje mu kipe yesu muhanga aje gutozwa na Budumba Rushimana bafite yitwa Paul umunyakazi barangana. So rekana mbibwire ni mutsinde pe kabisa umunsi umwe ni usigaye kabisa ngo ni ku munsi wejo ya modoka Hyundai Tucson ya gatanatu ikabona anyirayo kabisa ubwo rero ari nakubwira ko amahirwe yo kwegukana nawe urayafite kuko aracyari mu biganza byawe birumvikana ubwo rero icyo usabwa ni ukanda akanyenyeri gatanu gatandatu icyenda urwego gukurikiza amabwiriza muri promosiyo ya tsinda pe ibihembo biracyari imvura kabisa kandi biragutegereje ku mafaranga 200, 300 na 500 urumva bishobora kuguteza imbere mu buryo utakekaga mu kanya gato cyane kuri wa kane abanyamahirwe bamaze kwibikaho token zabo ngo nabagiye muri promosiyo ku munsi w'ejo baraza ko bahembwa rero miliyoni imwe n'ibihumbi bibiri yatangwa hatangwe smart tv hatangwa miliyoni yari itangwa buri munsi birumvikana mu muntu wa mbere bitangwa buri munsi miliyoni buri munsi igomba kubitangwa nyuma kandi hazamo smart tv ifite decoder yayo ndetse n'igisahani ndetse na bluetooth speakers zayo bagoye batanga amagare atanu y'abanyonzi ndetse na smartphone eshanu nkuko byagenze ku mugoroba washize muri akanya rero ukanza akanyeri gatanu gatatu icyenda urwego ushobora kugira gute wahita winjira mu banyamahirwe bo ku wa gatanu bazatsindira ibihembo binyuranye ari byo imodoka ariyo gihembo gikuru kabisa ku munsi w'ejo izatangwa imodoka ya gatatu Tucson Hyundai hanyuma n'ibindi bihembo bizatangwa ku munsi w'ejo ni miliyoni imwe mudasobwa imwe imashini idoda cyangwa se imashini detaye amagare atanu smart tv kumwe n'ibyo byose nakubwiye na smartphone eshanu za Samsung abatsinda bahamagarwa live ku saa moya z'umugoroba kuri RTV Magic FM KC2 cyangwa se Kigali Channel 2 Magic Sport TV ndetse na Big Television Network cyangwa se BTN TV muri weekend rero bikorwa saa 11 z'umugoroba nimero ihamagara abanyamahirwe ni 0742 400 405 0742 400 405 hanyuma rero kuri disobanura amagara 0788 104 001 iyo bayita tsinda pe kabisa ku bindi bisobanuro mubahamagare inogere neza cyane mbabwira ni rero reka twikure mu bukene n'iki n'iki tujya muri gahunda ya tsinda pe mwumva ngo ubu sese wahitamo wemere gutsindira miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda ubwo rero mugende mu kane kanyenyeri gatanu gatatu icyenda urwego ibintu bigenda neza cyane zari opusiyo esheshatu none ubu zabaye umunani ukiyongeramo imashini idoda na mudasobwa hanyuma rero twibuka mudasobwa twerekeze mu n'umunsi nibanze muri dezemu tivi abantu benshi b'amakuru yo mu cyiciro cya kane ajyapfa kuyamenya rero turerekeza mu karere ka Rubavu mu kipe ya Visa Jeunesse Nouvelle yamaze gusinyisha Bahame Arafat Bahame Arafat kabisa wakinnye mu kipe nka Police FC akina mu kipe ya Etense APE Sunrise ubu rero yavuze ati reka njye gukora icyo bita recap ntabwo neza mu kibuga Visa Jeunesse Nouvelle yitwa Gasitera Maris none yasubiye mu rugo akenshi nk'i Burayi mu kigenzi we turatangira abagiye gusoza kariye ariko Bahame biragaragara ko agiye gukora icyo bita relance kongera gutangira bushyashya hanyuma rero muri mu zindi federasiyo FRVB cyangwa se muri volleyball kabisa yagarutse hanze National Heroes Volleyball yes kabisa muri federasiyo rwandaise de volleyball bariho gati ku itariki 28 ku gatandatu na 29 ubwo ni ku cyumweru hazakina imikino ya National Heroes Volleyball Tournament 2023 imikino izabera hehe Kimisagara Gymnasium hanyuma rero ubwo ngo ni amakipe n'umundi w'abagabo ane ya mbere n'amakipe y'abagore ane ya mbere ngo bazatangirira muri kimwe cya kabiri ni kimwe cya kabiri ngo kimwe cya kabiri kizakinwa ku gatandatu finali zikinwe
ku cyumweru tunamenya ikipe zizeba zegukana ibihembo yes gongo ano kumenya kuri cycling naho duhenda tujyanye nimwe na National Heroes ubwo na federation biramaze gutegura amashanwa y'ubutwari muri cycling ku cyumweru tariki ya 2 rwo muri Veroza basoza ndere kuko igare ryo rikinwa direct ugahita basoza ubwo bazaba ari gusoza muri fore muri cycling cyangwa se muri Ferguson naho bazaba bakina Heroes Cup hari ya rero iremera wende mu tuzabonyuramo inzira ejo bazacamo nabonye arimo n'ikipe cyo n'ikipe cyo yitwa Innovatech rimo Habimana Jean Eric nzafashwa nayo Jean Claude harimo Nkuru Nziza Yves donc ni ikipe cyo yaje ya Innovatech rero yamaze kuberekana abakinnyi hanyuma rero iryo siganwa rizakinwa ku cyumweru byari kugomba kwa gatatu nibwo cycling kunda kuba ari gukorera ari umuganda bare shift ngo kiramo 29 ubwo rero nabo na mafederasiyo bamaze gushyira hanze gahunda y'imikino y'ubutwari ngo dutegereze nandi mafederasiyo amwe n'amagiye atandukanye nyuma rero ko twerekeza mu gihugu cy'u Burundi ndetse no ku muganda w'Afrika amakuru y'imikino amwe n'amagiye atandukanye dufite abafatanya ko turi kumwe hano mu kiganiro nkuko nagiye mbibabwira reka twe dukurikire ubutumwa bwa Rwanda Form turabaruka mu kandi mundi makuru y'imikino agiye atandukanye muri sport zone uri kumwe nanjye Serge ndetse na Saddam Rubyiruko dufatanye twirinde turinde n'abandi virusi itera sida tariki ya mbere Ukuboza buri mwaka u Rwanda rwifatanya n'isi yose mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga wo kurwanya sida uyu mwaka mu Rwanda insanganyamatsiko iragira iti rubyiruko tube ku isonga mu guhangana na sida Umuhango wo kwizihiza uyu munsi uzabera kuri stade ya Huye ari nabwo azatangizwa ubukangurambaga bwo kurwanya sida buzamara amezi atandatu kuri uwo munsi kandi hateganyijwe ibitaramo by'abahanzi mukunda nka Ariel Ways Mico the Best na Bushari hakazaba n'umukino w'umupira w'amaguru uzahuza urubyiruko habeho kandi n'imurika bikorwa rizatangirwamo udukoresho two kwipima virusi itera sida n'izindi serivisi ndetse hanatangirwa ubutumwa n'inama zo kwirinda sida uyu rero ni umwanya mwiza wo kongera kutwibutsa twese by'umwe hari ku rubyiruko ko sida ntaho yagiye tukaba tugomba gukomeza guhuza imbaraga mu kuyirwanya nidushyira hamwe nta kabuza sida tuzayitsinda ubu butumwa nubwo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ishami ryacyo rishinzwe kurwanya sida mu Rwanda Ukubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba Gura matera utavuye aho uri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa udusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm matera nyarwanda 60 ni wasanga matera ya Rwanda Farm hano mu Rwanda hose cyane Rwanda Farm le paradis du matela rero amaduka 60 ari kugura kuyumva cyane Ahantu hose usanga Rwanda Farm ari ibintu kandi Rwanda Farm imaze imyaka 40 cyane Rwanda Farm imaze imyaka 40 reka twibere mu kuri cy'imikino yakomereze mu gihugu cy'u Burundi uwahoza umutoza ikipe ya Bugesera atoza ikipe ya Kiyovu Sports atoza ikipe ya ikipe y'igihugu ya Tanzania atoza ikipe ya Azamu ndetse anatoza n'andi ma ekipe menshi agiye atandukanye ubu ngubu arimo arabarizwa mu ikipe y'igihugu y'u Burundi yes bamwita ndayiragije Etienne cyangwa se bamwita ndayiragije Etienne bahawe amasezerano n'imyaka itatu n'ibiri izo mwaka 2025 n'ibiri gose ni mu mwaka wa 2024 ama ekipe rasa nebwo aramutse nabiri yuzuye ruvuga ngo bamuhaye ama ekipe yose ana ejizi kuzamura kugeza kuri senior ubwo rero icyo bamutegetse ni iki intamba senior mu gikombe cy'Afrika arabibasha afite abakinnyi bazo ariko ntari bibasha afite abakinnyi bazo ariko ntari bibasha uziko nabaze abakinnyi barundi nshizemo na Nyange wagiye muri Nyange rega cyane muri Region 1 mu Burundi pi nyine ndabikubaza nyine nabaze abakinnyi bakina hanze wa Burundi ni ryago banyine bakina burayi ni ryago uvugane uziko nabaze ngasanga Chabalala na Mwanyi habona ntse numva yakura he Chabalala use no hano mu Rwanda no no mugiye wera ndaka muri Chabalala mugiye usanga mu Rwanda Chabalala aramupira rega tsindi bitego ariko no Bedi na Picho nabo niba ubona nabo niba ubona none mu ekipe yashaka qualification y'imikino ya cyane imikino y'igikombe cya iyi mikino nyine tuvuyemo ya ntuze yo qualifiers iyi turimo n'u Rwanda rurimo na Mozambique uziko muri matches za match bakinye Macho bakinaga Picu niwe wajyagamo asimbuye ngo 87 gutyo kaza nyine aje mugena ngo bona babona badakeneye gutsindwa kaza
mikino minota mike cyane ubundi se hano mu Rwanda kandi twebwe iyo twabonye bedi mu ikipe ya Kiyovu Sport atatuvuga ati wamudu buri mukinyi wese ati wamushira mu vusha uyu mufaransa aravuga ati ariko nk'uyu nguyu twagabona ubona ko umukinyi akeneye mu ikipe koko kuki batamuye ukuva nk'umuntu yaravuze ngo nk'iyi mediane ngo nk'iyi mediane Rayon Sport ari mu pitch ngo yongere mu pitch na bedi ngo nabwo arimo na bizi ngo ukumva buzabarundi bose none kugira ko nta n'umupira tuzi reba nka Chabalala aramutse ari umunyarwanda avuye afite mu mwanya uhoraho kandi none kugira ngo byende ikipe y'igihugu amavuye Chabalala amaze gutsinda itego bitari munsi bitari hejuru ya bine ndakubwiza uko mu mwaka se ari mu ikipe y'igihugu yageze ubwo nuko ronda yagiye amahaye rero iyo task ubwo ni munana nabo bazamufukuza ni nako twese tukaba tuma turavuga kuri Nyange ndayishimiye Yusufu ndayishimiye Yusufu ngo ari mu gihugu cy'u Rwanda nise ni 55 Sam gatifayo utuzikiri wagiye gukina defense byose arakina inyuma Dante eh yagiye ubwo agiye gusimbura Dante na Dante na Dante arashaka Yusufu 55 eh tare nguwo Yusufu uyu ni umu defenseur ndetse akanakina nk'umukaseri fite imbaraga nyinshi cyane uyu nguwo Yusufu rero narene yaramushakaga Lemzi yaramushakaga Lemzi baramubwira barabwira ati mbona kwa gatanu z'umuntu abimbwiye DJ Teo uyu nguwo eh yanga ati Yusufu agiye kujya mu France se koko tubiganiraho nura mu ping oya yari marabinyereka mu kuri kose ambwiye ati dore ngiye nanabibwiwe n'umuntu wa hafi dore aho ngaho tutuzereye cyane kuri siko utasi yazana ngo tuyamene hanze oya byari bitaraba official ubu yego mu kuvuga ati byanga bikunda cyo cyo transfer rumors ngo rero Yusufu Yusufu ndashimiye nyanjye ikiranga muri Turkiya muri Basque Hill. Hanyuma rero reka twemwe turimo turihuta cyane reka makuru acu imikino tuyakomereze mu gihugu cya Algeria. Cyane 2023 ubu ngo twamaze kumenya abagize muri kimwe cya kandi ikipe y'igihugu ya Algeria izaho n'ikipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire, ikipe y'igihugu ya Nigeria, ihuye n'ikipe y'igihugu ya ikipe ya Nigeria zoro na ikipe ya Ghana. No. Nigeria iri kumwe na Ghana. Yego. Abo Ghana ni kwa namba. Ghana, Mauritania, Madagascar, nuko babimanuye hasi ariko ikipe ya Nigeria kandi yo kwitwa ejo nabishyizeho aha dore ngibisinga ibiri ya Nigeria na Ghana mu gihe Mozambique izakina n'ikipe ya Madagascar ikipe ya Mauritania izakina n'ikipe y'igihugu ya Senegal izatsinda hagati y'ikipe y'igihugu ya Senegal na Mauritania na Madagascar na Mozambique zizahura kimwe cya kabiri ku itariki 31 z'ukwezi kwa mbere ku isaha y'isambiri izizatsinda hagati ya Algeria, Cote d'Ivoire, Nigeria na Ghana zizahura ku itariki 31 z'ukwezi kwa mbere ku isaha y'isaha 11 muri kimwe cya kabiri noneho umwanya wa gatatu uzaba tariki 6 kurenye bakine finale finale kurenye ku itariki 4 ku isaha y'isaha nkuko byari biteganyijwe rwose ntabwo se ibintu bashyizeho ubu nibyo nibyo reba sitade zakinirwaho umukino finale yes cyako irahari muri Algeria yitwa gute Stade Nelson Mandela irahari niko bayita irahari kabisa ubwo niho bazabera umukino wa nyuma nayo baprefera kuzita Pele Pele Stadium bazubaka indi niba bashaka kuzita Pele Stadium none bakazubaka indi bazita mu gihugu cya Maroc muri Botola Pro 1 naho bagendaga bakina ejo mangwende bamangwende batsinze ubwatsi batsinze ibitego bine byose kuri kimwe dore ngo ibyo muri mama bibona aho ngaho mu kigi gitandukanye uragendaga iba ikipe ya Raja Casablanca yanganyaga n'ikipe ya Difa El Jadidi ubusa kubusa mu gihe ikipe ya Maghreb Tetouan yatsindwaga n'ikipe MC Adjouda ibitego bibiri kuri kimwe FAR Rabat itsinda ikipe ya Etihad Tanjai ibitego bine ku busa mu ikipe ya Olympic Safi yatsinze yanganyaga n'ikipe ya Riyad Salim igitego kimwe kuri kimwe ikipe ya Wydad Casablanca itsinda igitego kimwe ku busa bw'ikipe ya Masfeza mu gihe n'umunsi ari imikino itatu yose ikipe ya Wydad yakina n'ikipe ya FUS Rabat mu ikipe ya Chababa Mohamedia yaza gukina n'ikipe ya RSP Berkane ikipe ya UTC yaza gukina n'ikipe ya Olympique Kouba hanyuma rero ubwo ngubwo ni uko nguko amakuru y'imikino muri Maroc bimeze ariko mbabwira ko mwabana umwe ejo imodoka iratangwa ejo imodoka iraza gutangwa niko bimeze ariko muri gahunda yatsinda pe ku munsi w'ejo harabona ubwo n'amasaha 24 kugira imodoka itangwe ariko nawe umunsi ushobora gukina ukabona uyu munsi rero ubu ngubu tuvugana hari uwo munsi umwe kandi akanyenyeri rero gatanu gatandatu icyenda urwego ukurikiza amabwiriza muri poromosiyo ya Tsindapere rero hagira amafaranga 200,000 to 500,000 bitewe n'aho wahisemo iyo ushaka imodoka 500 ugomba kujya kuri ofisi ya 500
hanyuma rero kuri wa kane ubu tuvugana abanyamahirwe bamaze kwibikaho token zabo ubwo nabakinye ejo cyangwa se bajya muri promotion ku munsi w'ejo baraza gutsindira ibihembo byabo bitandukanye uyu munsi abo ngabo uyu munsi rero barahabwa miliyoni ya Minerva hakaza smart TV hakaza miliyoni ya indi ya buri munsi hakaza magara 5 ari butangwe hakaza na smartphone 5 ziri butangwe muri aka kanya rero uramutse ukanze kanyeri 5-6-9 rwego wajya mu banyamahirwe uzatsinda ejo wahita rero winjira mu banyamahirwe bo ku wa gatanu bazatsinda ibihembo bitandukanye ariko ibihembo byo ku munsi w'ejo bizaba birimo imodoka nicyo gihembo nyamukuru hanyuma rero ibihembo bizatangwa ejo ni iyo modoka miliyoni imwe mudasobwa imwe imashini doda amagara 5 smart TV imwe na smartphone 5 abatsinze bahamagarwa saa moya z'umugoroba kuri RTV Magic FM KC2 Magic Sport TV na BTN TV na Big Television muri weekend rero ntago bahamagara saa moya bahamagara saa 10 n'imwe z'umugoroba nimero ihamagara abatsinze 0792 umukino wahuzaga ikipe ya Werder Bremen ndetse n'ikipe ya Union Berlin bizakoranya ikipe ya Union Berlin yitwaye neza itsinze ibitego 2-1 mu gihugu cy'Ubwongereza ikipe ya Manchester United yatsindaga ikipe ya Nottingham Forest ibitego 3 byose ku busa of the match dore nguyu Martinez witwa rero Rashford witwa Bruno Fernandes ndetse na Vigots nibo basore baje gutsinda ikipe ya Manchester United hanyuma rero umukino wo kwishyura ukaba uzaba ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri aho bazakina n'umuntu wa Nottingham Forest kuri Old Trafford kuri stade ya Manchester United mu gihugu cya Spain aho bakinaga igikombe cy'umwami Copa del Rey aho ikipe ya Barcelona yatsindaga ikipe ya Sociedad igitego kimwe ku busa cyatsinzwe na Ousmane Dembélé ku minota 52 bita Dembuzi mu gihe undi mukino wabaga ni umukino ikipe ya Osasuna yakuragamo ikipe ya Sevilla ibitsinze ibitego 2-1 uyu munsi hari umukino ukomeye cyane umukino uzo guza ikipe ya Real Madrid ndetse n'ikipe ya Atletico do Madrid mu gihe ikipe ya Valencia naza gukina n'ikipe ya Athletic Club mu gihe muri NBA ikipe ya San Antonio Spurs yatsinzwe n'ikipe ya Los Angeles Lakers amanota 113 ku minota 108 yes muri NBA hari imikino itandukanye Orlando Magic yatsindaga Indiana Pacers amanota 123-120 Houston Rockets yatsindwaga na Washington Wizards 108-103 ikipe ya Milwaukee Bucks yatsindaga Denver Nuggets 107-99 Golden State Warriors yatsindaga 122-120 Memphis Grizzlies hanyuma kandi ikipe ya Portland Trail Blazers yatsindaga Utah Jazz 108-108 Los Angeles Lakers nkuko seje bivuze yatsindaga San Antonio Spurs amanota 113-108 Sacramento Kings itsindwa na Toronto Raptors 113-95 ni Orleans Pelicans itsindwa na Minnesota Timberwolves 111-102 mu gikipe ya Philadelphia yatsindaga Brooklyn Nets 113-103 Oklahoma City Thunder itsindwa na Atlanta Hawks 137-132 hangora ni muri NBA hariya muri Leta Zunze za Amerika cyangwa se National Basketball Association ikindi wamenya kuri uno musore wo mu Burundi amafaranga bamuguze ni miliyoni 16 z'amayero 16 n'eshatu z'amayero z'amayero nayo mu Marundi 16 z'amayero Tureshatu nyine ziwanye mwe mu banyarwanda ni miliyari tuzeshatu kuba gatatu rero miliyari 40 hafi n'umunani zama yes gore no koko bimeze twebwe ari makuru yacu y'imikino reka twebwe tuyashyireho akadomo tugarukire ahangaha ariko n'ubundi ku munsi w'ejo tubafitiye amakuru y'imikino menshi amwe n'amwe bagiye atandukanye ndetse abari bagenda avugwa ariko n'ubundi mu kiganiro mu makuru agiye atandukanye ku isaha isa 3 turaza kuba tubafitiye incamake za siporo ndetse na mugenzi wanjye Sadamu kusekaza ntabwo ndi guseka
Yes, ubwo ngubwo urumva ko twiwe tubashimiye mwese mwafashe umwanya wanyu mukabana natwe ari nako nshimira mugenzi wanyu Saddam wakoze. Wakoze cyane. Ndetse turashimire pas twabanye ku banga bw'ibyuma ukigano sports zo nakagaruka turabakunda cyane. Merci. Parce qu'on a eu voyé.